Ariko ubundi nkawe ngenda n'amaguru hano, uri kureba he imbere kugira ngo nsange ngende nakomora sima yawe wakambereye na telefone? Gira sutama aho ngaho, sutama aho ngaho nkwereke. Sutama gutya, sutama gutya, sutama, sutama neza, mbere gutya, icara nawe, wicara ubyoroshye. Wamyigira zinza hino ebyiri hano. Vuba vuba, aya maguru zimeze nyamani. Gira vuba vuba ni ntangiye kunanirwa we, uriho wowe ukatsindwa. Gira vuba vuba, sinanirwa bishyira bimwe. Gira vuba, gira vuba, mba nananiwe. Gira vuba vuba sha, tubahemba y'iki? Gira vuba vuba. Ariko gutya waba uri kumva itambika ukuntu. Gira vuba. Mbona ndi inka njye. Gira vuba. Ubundi se ko wewe mbwa wahenganya agaciro n'inka? Abakozi tubahemba y'iki? Aba yatukuye. Sawa. Bosi wawe usara. Ndasubira kureba, icara nawe. Umeze neza. None uyu muntu aha yunamye hano gutya ari mu kihe gihano? Siko nzi ko iyi ari intebe wateye aha ngaha, akaba ari ukandagiye gutya. Intebe ngo umuntu wunamya, ibyo se birabareba? Ubundi ibyo nibyo bibaza? Ibyo nabahamagara ibyo byari biri. Bosi we, kamwereke, urashobora kuba umukandagiye gutya, kandi uyu nawe ni umubiri, ni umuntu afite umubiri nk'uko nawe ufite umubiri. Ubuse uyu nguyu aba yari nk'umwana we bakandagiye gutya, cyangwa murumuna wawe, ukaza ugasanga bameze gutya. Ariko wakigoryi we, uri kuza kungira inama? Imyaka maze ku isi ushinzwe kuza kungira inama? Aha wa muntu we, maze rero kuri kuraryana. Ariko nanjye rwose mvugishije ukuri, uyu ni ikiremwa nk'uko waremwe, ababara nk'uko ubabara, ashaka ibyiza nk'uko nawe ubishaka. Nyamara ukwiye kumugirira imbabazi nawe ukamwumva. Ese ubu ngubu ari umwana wawe wabyaye, akajya kwaka akazi ahantu, yamara kwikaka ukamenya yuko ari mw'ubu buzima, koko wakwishima? Ababosi rwose namwe mwagiye mureka gutsikamira abo musumba, kuko gusumba umuntu ntabwo bivuze ngo umutsikamire. Nyamara nawe abakiri bato cyangwa se abakene nabo bakeneye gusigasira, ntabwo bakwiye gukandamizwa bigeze aha rwose. Wa rusaza we, nawe wagihungu, ibihugu muturukamo simbizi nubwo muri mu Rwanda. Ndababwira ngo n'undi munsi muzajye mugenzwa n'ibibagenza, muzajye mureba ibibareba. Muri kumva ibintu byo gushaka kuza kundungura? Mwana, uko utahanuka nawe wagiye kungana gutyo, warabaye umuhungu. N'ubu ngubu ngewe icyo nicyo ndakizi. Sinumva impamvu muri kuza kungira inama. Ubundi muri bantu ki muza kungira inama? Mwabonye mbahaye intebe muricara, ntabicaje hasi cyangwa namwe mbikandagireho, mutangiye kwishira hejuru. Izo ntebe se warazivuganye? Twebwe iwacu Utangiye ntazo kwishira tugira, hejuru. twese iwacu ntazo tugira. Ubu naguhina. Ari kuhina. Ubu naguhina nitaye ko waje kunsura. Wagize ngo ni kano gakozi kawe wifatiriye? Genzwa n'ibikugenza. Wumva gisaza? Mujye mugenzwa n'ibibagenza. Nanjye ndaguha impanuro, ntabwo byumvikana ko wahohotera umuntu uturiye, ahubwo turanahamagara no kuri polisi. Mu buzima twabanyemo kuva kera, Iyi urabizi. ko wari umwana mwiza. Nyine hari kera. Iwanyu ni abanyamahoro. Nyine hari Kandi kera. nawe waje mu mujyi uri umunyamahoro. Ese ntabwo ujya wumva ko kera habaye? None ugeze mu mujyi utangiye guhindura imico. Iyi mico yahereye he? Yatangiye? Kera. Ubu rero mugiye kubeshya umujyi. Umujyi nimutawuhindura, niwo ubahindura. Umujyi mugomba kuwuhindura ukaba mwiza kuruta uko mwebwe mwumva ko mwawuhindura. Ahubwo mwebwe muwitirira umujyi, mwarangiza mugakora ibintu bidahwitse, mwagira ngo ni umujyi. Mwibekere umujyi. Ibyo uri kuvuga bidahwitse nicyo gituma byitwa umujyi, bigatandukana Mugabo n'icyaro. Wagira ngo nta mutima ugira. Ubu ntabwo wari washobora kubabarira uriya mwana? Basi nawe. Nta mutima ngira. Ese reka nkubaze, Kaze sibyo? nkurebere muri rinete ajye, ubwo wowe Reka urawufite. nkubaze, ayo Kandi ko n'uwawe urangaye. Ayo mafaranga agiye kuyabona ngo utarayakoreye, si nikora wayakoreye nawe? Nikora wayakoreye? Uzi ubuzima tuba twaranyuzemo kugira tuyabone? Urabuzi wowe? Umubwire wa mugabo we, uri kumva? Burya biba byiza iyo wishyize hasi. Uri kumva? Iyo ushatse kwigira umuntu Nishyire urenze hasi. urenze urenze, jya umenya ko uracyari rushaka imana. Hanyuma y'icyo gihe, nyuma y'icyo gihe, niba ndi kwigira umuntu urenze, uragira ngo nigire iki? Ugire iki? Uragira ngo nigire umuntu uri guhinguka se, cyangwa uragira ngo nigire Umuntu w'umukire ufite amafaranga ntabwo yirata, ntabwo ushaka kugira ngo abigaragaze. Ahubwo ni wowe ushatse kubigaragaza, uri n'umwiyemeza. Njye ngomba gukora igishoboka cyose nkabigaragaza. Byanga bikunda. Ibyo byo kubigaragaza utsikamira abandi ntago rwose bikwiye. Rwose urabizi twarabanye, twareranywe neza, wari umwana mwiza. Iyi mico ahantu uri kuyikura rwose sinzi ahariho. Emera uce bugufi wumvikane n'abo muri kumwe, apana kubakandamiza rwose. Isubireho, uyu muco si mwiza rwose, umuco ntawo nawubonye. Umva mwihore wa mugabo we, niba wanze kumva inama tukugira, reka nzi duhamagare kuri polisi baze bakujyane kwa Ariko si muganga. ubundi polisi ni iki? Reka twumvikane, reka twumvikane. Iyo hajemo ibintu bya polisi, ibintu bihita bifata indi ntera. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yaje kugusura akakugira inama ukanga kuyumva, iki gikorwa nyuma urakizi, nuguhamagara kuri polisi akaba ariwe Nyine, nanjye. Abadakunda ubworoherane, kugira ngo igihe ntibakunda twakubwiriye ubwumvikane. ukadufata nk'ibigoryi, kandi tuyihamagare kugira ngo babanze ntibashyigikire baze nabo Nyine babone nanjye. ubu buzima. Uburenganzira bw'umuntu babwiye. Mwumve mbabwire, mwumve nanjye. Niyo mpamvu ntekereje imyaka bankatira, ndavuga nti mwareka tukabyumvikanaho, byaba na ngombwa nkahinduka. Ariko mudahise mwese nimumfungisha, reba nkawe ubu mfungishije, ubu ibyo twari tugiye gupanga byaba bikigezweho. Ahubwo se nkubaze, wajya umenya ko buri muntu aba afite uburenganzira bwe? Arabufite nyine, nanjye niyo mpamvu ndavuze ati reka mureke guhamagara kuri polisi tubyumvikane. Ese wowe ko waragize amahirwe tujya guhamagara kuri polisi, tutari twahamagara iwabo? Iwabo si iwabo n'abakundaga, ahubwo ibintu bya polisi ngo mubyihorere, ahubwo dutuze. No gutanga za ruswa. Oya, nta ruswa, hari ruswa nkuhaye se? Nkubwire. Nyine. Mudashaka kuduhamagara kuri polisi, Ibyo bintu tugira ngo niyo telefone nukwifashe n'iyindi twafata n'indi nyine tukamuhamagara. Umva mbabwire, ibyo bintu nari Kwanza muveho, namusabe ibyo n'imbabazi. bintu nari Muveho se, muveho cyangwa tugere vuba. Nawe utumva ngo nuko agiye kumwanza guhamagara kuri polisi banjye niba Uramutse mwampanye uyifashe, reka nongere muhamagare. Mwampanye nabyumvise, sibyo? Niba byumvise uramukoraho. Reka mukoreho. Kureho muhaguruka musabire n'imbabazi. Niba wemera ibihano, musabe n'imbabazi, cyangwa se twongere duhamagare ukagira ngo birangiriye aho. Windeba, urandeba iki? Urankanurira iki? Naze agusaba imbabazi. Gusaba imbabazi? Urazimusaba. Zimusabe, nicyo cyunga abantu, ubuvandimwe bukaza, ibintu bikaba amahoro. Zimusabe kuko wamukoshereje, kandi nimba wumva utarumva icyaha, turazana indi telefone duhamagare, ariko ntitukuvuge ngo zisabe ku ngufu, ariko zisabe kuko birakwiye. Ko mu buzima bwanjye nibwo ngiye gusaba imbabazi, ariko nanjye nari Dore nararengeye. kandi wumva utuje. Nabitekereje numva nari nararengeye rwose. Erega natwe, reka nkubwire, utazatubona gutya ngo ugire ngo natwe mu rugo mu ngo zacu tuba tudafite abakozi. Tuba tubafite, ariko twe tugira uko tubatwara. Ariko se muze, nawe buriya ufite umukozi? Genda mufite, kandi ni uko wanzinzikiranije ukanga kugira ngo byibura tunaganire. Mureke tubyoroshye. Nkurikije uko mwicishije bugufi, binyeretse ko muri abantu bagira umuntu inama nzima. Bose mwa bagabo mwe, impanuro mumpaye ndazumvise. Uyu muhungu nsanze nari naramurenganyije, nitwaje ku byo muhemba, nitwaje ku byo ndi cyo, ndamwohotera. Niyo gusa umbabarire, naramuhohoteye nitwaje icyo ndi cyo, ariko kubw'inama z'aba bantu nanjye nemeye guhinduka. Kandi ubu rwose umbabarire ibyabaye byose. Buriya wamubabarira? Oya rwose, shyira umutima mu nda. Wowe ushyire hamwe umva, rwose, mubabarira ubikuye ku mutima, cyangwa se bavuge ngo sinda kubabarira. Rwose ubyumve rwose, ni imbabazi. Nimugenda akatarongera akankandamiza kwawe. Ndagusigira na nimero zanjye. Mbwize n'ukuri, ibi bintu nkubwiye mbibwiye aba bagabo, ni ngombwa. Erega ushobora no kubikora waba uri no guteka ugahita umbipa, nahita amenya ko hano habaye ikibazo. Rwose, ariko ubyumve ko tugiye kubana mu mahoro, kandi ubyumve ko urabizi tugitangirana ntabwo ari byo byari bimeze. Ubwo nanjye nagiye ahandi mbakopera uwo muco, ariko ntabwo nsanze imico itari myiza, ariko unyemerere. Ariko buriya niyo ndagusigira nimero zanjye, ntuzagera aho nzajya gusakuza ujye urahita umbipa, kandi nanjye nzajya nguhamagara nkubaza amakuru Buriya uko kugenda buriya neza natwe na telefone tuba atazayikwaka. ibintu turebye uburyo imbabazi uburyo zisabwemo, rwose biragaragara ko uyasabye imbabazi. None kuba asabye imbabazi, usabye imbabazi yabyemeye kandi abyemereye hagati yacu. None kuba abyemeye, ubwo mwahana ibiganza, mugahana imbabazi nk'uko bikwiye, mugakomeza akazi kawe kose kagakorwa ku gihe, kandi nawe. Ukaguhereza ibiryo ngo teka, umuntu yajya kwagwa ngo yariye saa 7 yakagombye kurya saa 5. Akazi nkakora neza nuko bari bashatse kuzana ibintu byanjye. Oya, mureke tubyoroshye. Oya, wumva. Impanuro. Ibyo byo kurya. Witware neza. Ibyo byo Ujye kurya. ugaburira ku gihe, nawe witware neza, nawe kwitwara komere ko nawe kwitwaraho neza, muhane ibiganza, Imana ibabere. Rwose. Ubuse murababariranyara. Iyo tuba dushaka. Yego rwose. Turi abantu nk'abandi. Tukabana neza nawe kandi muze namwe murakoze cyane. Iyi abakozi ni abantu nk'abandi badufatiye runini. Murakoze. Akazi dukora kose. Nizere ko mwese mubabariranye Oya, neza. ibintu Akazi dukora abakozi babidufashamo, tukajya ku kazi dutekanye, tuzi ko mu rugo nta mahoro yasigayemo, ntabwo akazi Wa kakora mugabo we. byahasenyuka Turi byinshi. inshuti, Badufatiye urumva? runini. Tutakuba twajya n'ahantu cyangwa se naza hano biye tugasanga icyo kurya, icyo kunywa tukagisangira. Bagufunze ntabwo byashimisha wa mugabo we. Oya rwose ntabwo Ushaka wamenya icyo gukora ukamenya ko umuntu ari nk'undi. Zanjye nkurikije ku nama mungiriye kandi nibyo murampuguye, ahubwo buriya ubwira wumva ntavunika. Dore mwaje duhita duhurira muri situwasiyo nk'izi mbi, ariko ntacyo biriya biba bibaye kugira ngo umuntu yikosore. Nanabicishije n'icyaka ahubwo kanze mbereke ahantu tuba tugiye dufite n'akantu tuganire kandi niyo Ngaho jya mu uyu rugo munsi ujye nawe kureba ibintu ubura utunganya mu rugo. Ngiye kuba ntunganye. Genda uba utunganya nta kibazo ibintu. kandi wumve ko wisanzuye mu rugo. Weho gusa ari kumva. Yes, ni Bosi wawe byiza cyane. najya gutongana ndagusigira nimero zanjye, nijya kugenda ndagaruka nonze gusigire ujye uhita umbwira. Oya, ibyo nta kibazo, ibyo nta kibazo. Kandi nijya kuza hano habaye ikibazo nzajya ngaza nzanye na polisi, wabyumvishe? Ntabwo bizongera, nawe yabyumvise ni umuntu mukuru, nawe Ntabwo yishimiye bizabaho ko ukundi. adukijije. Reka mbatemo. Tubakijije Reka mbatemo. bibaye amahoro, turabakijije bibaye amahoro.